Je vais vous donner un coup de pied.
Waruko tsamini genocide. Na urumutu. Mari. Shoko wana harukumu mungabo. Mungabo yari kuifuza. Yaraza kuwa chiriku. Hariku shobara kuwa. Kuifuza mungu. C'est mal. Combien de comavite? Qui va se faire? Hari cyo nifuzaga kukubwira ariko ntabwo nzi aho ntangirira nyisanzwe nkuko usanzwe nyisanzwe ntugira ikibazo na busa ushobora kumbwira nta kibazo hari umuhungu turirimbana yifuza ko namubera ko wamubera iki uzaga ko namubera umufasha urabizi abahungu nuko barebesha ya abiri yari yakubwira se iwabo iyo ntago namubajije cyane ntago mbizi cyane ariko yaba yaravukiye he yavukiye no mu Rwanda ariko ntabwo ari umucikacu mbyeyi ni umuhutu ariko ni umwana mwiza ngo iki umuhutu ndamuzi ni umukobwa nta kibi kida ariko ikibaye ni uko ntabwo yakigira arapfuye mu ntambara kibaye umuhutu umucikacu Bimaze iki se niba gukunda kandi nange tukiri kumwe nzamukunda mana yange dukunda mana nyumva sinshaka kunzana mu kazi no mutuzi kazi mu rugo urumva papa nibyo mwabakoreye ntagukuye mu buroko nta bintu ushaka kunyibutsa hano urumva mbabari runyumve n'ukuntu bagukuye mu buroko ukaba uzi ibyo wakoreye n'ukuntu wabishye simburana nawe uru n'urugo rwanjye icyo mvuze kiraba Je ne sais pas si tu es un homme. Ibyo ngibyo ndabyanze kandi ntuzongera kugira ikintu mbwira papa arankunda ndamukunda ntacyo uzahindura tuzabana wabyanga wabyemera c'est tout.